ngo mugiye mu busatirizi simfitemo ikibazo nk'umutoza birasaba yuko tugomba gutyaza abakinnyi yuko tugomba kwitoza cyane muri finishing kuko ni match ya gatatu dutakaje igitutu cyo ni ngombwa umupira ni na kazi ka pressure niko ntago wabihindura kuba twaba dukinnye neza ntidutsinde ntago biba bihagije ariko yuko tugomba kubona intsinzi amahirwe dufite irushanwa rizabera hano guhera kuwa kabiri tugiye kwicara tuganire n'abakinnyi igikurikiraho tubashe kwitoza eske uburyo dushobora gukora finishing kuko nicyo cyangombwa cyane fizikoma ntago bakinnyi ari babi icyo gukora ni ukubasha kubona kubyaza umusaruro amahirwe tubona njyewe ayo makuru ntago nyazi ayo makuru si nyazi kuko tubaye dutegura ikipe ikina shampiyona abandi bagategura imikino itatu byaba ari probleme ntacyo nahinduraho kuko iyo umutoza atsindwa nta kindi wavuga me ni akazi nkoze imyaka myinshi ni akazi ntafite icyo nishinza mu byo nk'abasore igisigaye ni uko bagomba kubibyaza umusaruro numva yuko ari cyo cya mbere nicyo tugomba gukora. Murakoze.